We are joined today by Lawrence Kanyuka, spokesperson of the AFCM23. uyu munsi turi kumwe na Lawrence Kanyuka, umuvugizi wa AFCM23 mu kiganiro cyihariye bitewe n'ibirego byinshi byatanzwe na leta ya Kinshasa ndetse n'imiryango mpuzamahanga imwe n'imwe. Lawrence Kanyuka, ikaze kuri Polyscope. Niyo twumva guverineri wa Kivu y'Amajyepfo washyizweho na leta ya Kinshasa, Jacques Purusi Sidiki, yatangaje ko yavumbuye ibyobo bibiri byiciyemo abantu i Uvira birimo imibiri 172. Societe civile iravuga ko hari icyobo cya gatatu mu cyaro cyegereye aho. Musobanura mute ibi byavumbuwe? Ese ibi byobo byari bihari igihe AFCM23 yafataga umujyi? Byaba byaracukuwe ryari? When we left Uvira to honor the difficult decision of leaving Uvira, to leave it in the due care of international community for us to proceed. Igihe twavaga muri Uvira tugamije kubahiriza icyemezo gikomeye twari twafashe cyo kuhava tukareka uwo mujyi ukajya mu maboko y'umuryango mpuzamahanga kugira ngo habeho gushaka igisubizo cy'amahoro cyangwa gukomeza ibiganiro by'amahoro byaberaga i Doha. Guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ingabo zayo bahise baza guhita bigarurira umujyi wa Uvira. Igihe twavaga muri uwo mujyi ninjye wari umuntu wa nyuma wo kuvamo. Mu gihe nari nyiri muri uwo mujyi ndi kuhava, ingabo z'ihuriro rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zatangiye kurasa ibisasu bigana ku baturage. Kubw'iyo mpamvu benshi mu baturage bacu bahise bahunga i Uvira. Benshi ubu batuye mu misozi miremire, kugeza n'uyu munsi batuye i Kamanyora, nta biribwa bafite, nta bufasha na bumwe bahabwa, bari mu bibazo bikomeye by'ubutabazi. Ibibazo by'ubutabazi bikomeye cyane byatewe n'ihuriro ry'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo bavuga kuri zimva rusange ni ibinyoma. Nta mirwano yigeze ibera mu mujyi wa Uvira cyangwa mu nkengero zawo. Abenshi mu baturage bacu bishwe n'abawazarendo hamwe n'izo ngabo z'ihuriro rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bityo rero iyi nkuru ivuga ubwicanyi cyangwa imva rusange ni ibinyoma, ifite impamvu za politike yuzuyemo ibinyoma ndetse na propagande. Killings or mass graves is forced, politically motivated, full of lies and full of propaganda. Have there been massacres in Uvira before, during, or after the control of the city by the AFCM23? And if so, could you elaborate on when, who committed them, and how? Ese ari ubwicanyi ndengakamere bwabereye muri Uvira mbere, mu gihe cyangwa nyuma y'uko AFCM23 ifata uwo mujyi? Niba bwarabayeho, mwadusobanurira igihe bwabereye, ababukoze ndetse n'uburyo bwakozwemo. This is what I just said. Now, there were no fighting going on in Uvira. Uvira was a headquarters of the DRC coalition forces. Ibyo nibyo nari maze kuvuga. Nta mirwano yigeze ibera muri Uvira. Uvira yari icyicaro gikuru cy'ingabo z'ihuriro rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Tuzi ko muri Uvira hari ingabo za FARDC, FDLR, Wazarendo, abacancu ndetse n'ingabo z'u Burundi zari zifite ibirindiro byazo aho muri Uvira. Baturutse muri Uvira barasaga amaso gutera Sange na Ruvungi kugeza no muri Kamanyora bakica abaturage benshi. Bityo rero nk'uko mbivuga uyu munsi, nta mirwano yigeze ibera muri Uvira. Ibi byose ni inkuru zishingiye kuri politike zuzuyemo ibinyoma zigamije gushaka inyungu za politike, aho nta kintu kiri kuba. That went on in Uvira. This is just politically motivated and full of lies and try to make political point scoring where there's nothing going on. In December, Human Rights Watch accused the AFCM23 of abuses, including extrajudicial executions in Uvira. What is your response to these allegations? Mu kwezi k'Ukuboza, umuryango Human Rights Watch washinje AFCM23 gukora ihohoterwa ry'uburenganzira bwa muntu, harimo no kwica abantu hadakurikijwe amategeko muri Uvira. Niki musubiza kuri ibyo birego? This is also fake. The Human Rights Watch really today should be quiet. Shouldn't say anything about any humanitarian crisis going on in the DRC because they kept silence until up to date.
ibyo nabyo ni ibinyoma. Uyu munsi Human Rights Watch yakagombye guceceka, ntabwo ikwiye kugira ikivuga ku bibazo by'ubutabazi biri kubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuko yakomeje guceceka kugeza n'uyu munsi mu gihe abanyamurenge bacu bakomeje kwishwa buri munsi n'ingabo z'ihuriro rya Kongo. Ni muri iki gihe tuvuga hari indege zitagira abapilote drones nyinshi zirimo gusenya amazu zikica abasivili Masisi, muri Warikare ndetse no muri Uvira. Ariko uyu muryango uvuga ko uharanira uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch wakomeje guceceka, nta na rimwe uvuga kuri ibyo kugeza n'uyu munsi. Benshi mu baturage bacu barishwe ariko bo baracecetse. Niyo mpamvu dusaba umuryango mpuzamahanga kubaza imiryango mpuzamahanga yita iy'uburenganzira bwa muntu impamvu ikomeza guceceka mu gihe Kinshasa iri kwica abaturage bacu. Buri munsi hari abantu benshi bicwa, amazu menshi agasenywa, ariko ibyo Human Rights Watch ivuga ni ibinyoma bidafite ishingiro. Nta bimenyetso ifite, nta bimenyetso bifatika ifite bishyigikira ibyivuga. Ibyo ni ugusubiramo gusa ibyo Kinshasa ivuga, n'icengezamatwara rya Kinshasa, propaganda yabo. Nta kintu nk'icyo kigeze kibera i Uvira. Icyo nshaka kongera gushimangira nuko Human Rights Watch ikwiye kwamagana Kinshasa nabo bafatanya, kuko Kinshasa ari umufatanyabikorwa wayo. Ikwiye no gushakisha amakuru ku miryango igera kuri 250 y'abanyamurenge kugeza n'uyu munsi itaraboneka, kuva ingabo z'ihuriro zafatiye umujyi wa Uvira, kubera ko abantu bose bari Uvira kandi nanjye ubwanjye ninjye muntu wa nyuma wavuyeyo. Ndi umuhamya w'ibyabaye igihe Uvira yafatwaga, kandi nari nyiraho igihe twavaga muri Uvira, ariko nta mirwano yigeze ibera muri Uvira nk'uko buri wese yabibonye. Ibyo byananditswe kandi bitangazwa mu bitangazamakuru mpuzamahanga, ariko ibyo Human Rights Watch ivuga byakabaye ko ikora cyane igashakisha amakuru yaho imiryango 2250 y'abanyamurenge yabugiye yaburiye irengero igihe ingabo z'ihuriro zafataga umujyi wa Uvira. Also there when we left Uvira, but there were no fighting in Uvira, as everybody can see, and it was documented, published in international media. But what Human Rights Watching is saying, basically, they should work hard to find out the whereabouts of the 250 family of Banyamulenge that go missing when they took over the town of Uvira. Uyu yari Lawrence Kanyuka rero twakurikiranaga, waganiraga na polisi ko kugira ngo nk'uko mubibona akaba yasobanuraga ku bijyanye n'abantu biciwe muri Uvira. Bivugwa ko biciwe muri Uvira aho guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo, aho yavuze ko babasanze mu byobo bigera kuri 2, no kwanga ngo ni imibiri igera ku 172 yose hamwe. Akaba rero yarari gusobanura ibijyanye n'iki kibazo, avuga ko nta mirwano yabaye muri Uvira. Rero aba bantu ari ibinyoma byambaye ubusa nk'uko mubyiyumviye, akaba ari igisubizo gikomeye cyane atanze nyuma y'ibyari byatangajwe na guverineri washyizwe na Kinshasa, Jacques Polusi Sidiki, guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo ufite icyicaro muri Uvira.